Have you did some tests of HIV in your body? Yes, I did. Hey, you did it. Ese baragupimye bagusanze basanze waranduye cyangwa wasanze utaranduye tokati vumbwiza ukuri. Ariko njye ko watsoze njye ukoze gusa. Oya ndi boss wawe niba ari ukoze gusa. You should tell me niba warasanze wandu. Niba warasanze rero waranduye hano dufite abajyanama b'ubuzima dufite tukaba dufite abajyanama b'ubuzima dufite abatanga imiti dufite abantu bapima bagahita baguha igisubizo. Wambwije ukuri niba waranduye ndahita nkusabira imiti. Oya ntirandeshya ikoresha. Ntabwo nimo ndakubeshya kandi ndi boss wawe. Ese turavano rigeze hano turavano hasanga hapi buriya. Kugenda nta gakingirizo wambaye ariko rero icyo ngira ngo nkubwire nuko tugomba kujya dukora imibonano mpuzabitsina ikingiye kandi twambaye iki agakingirizo twambaye iki agakingirizo dore ngo udukingirizo ntituzabona tuno turahumura ntitwikoraho batwita love. Ese waba uzi uburyo bakoresha agakingirizo? Mbere rero yuko bakoresha agakingirizo reka dusobanurire abantu dushyire hasi iyi mashini. I'm going to show you how to do it. Inzira ya kabiri banza urebe igihe kakorewe n'igihe kazarangiriza mbese ingi anga amagambo ubona ari ambref cyangwa se mumine mana fanaga ni nka magnificent cyangwa se ni igihe kakorewe urabona ko kano kakozwe mu kwa gatatu 2018 hano hari exp cyangwa se mumine expired iki ngiki akaba ari igihe kazarangiriza urabona ko kano kazarangira mu kwa kabiri mu 2023. Izo ni inzira ebyiri. Inzira ya mbere banza ugakande gutya wumve niba kakirimo umwuka. Ntuzakanda ku gakingirizo ukumva nta mwuka urimo ako kazaba karangiritse. Inzira ya kabiri noneho banza urebe agakingirizo. Ese agakingirizo gafite igihe kingana iki? Uzarebe hano. Nk'aka ngaka karacyari kazima kazarangira mu kwa kabiri 2023 muri 2023. Inzira ya gatatu noneho agakingirizo gacibwa gute? Agakingirizo nongere mbasubiriremo ntabwo gacibwa n'amenyo kirazira kikaziririzwa agakingirizo ntabwo bagaca n'amenyo. Ese agakingirizo bagaca gute? Tukaba tugeze ku nzira ya gatatu. Inzira ya gatatu rero agakingirizo urabona ko gafite impande zigera muri enye. Urabona uruhande rwa mbere gatembe se nka kare cyangwa se nk'ikinyampande enye. Urabona uruhande rwa mbere urwa kabiri urwa gatatu urwa kane. Kugira ngo rero tumenye guca agakingirizo nongere mbasubiremo kirazira kikaziririzwa guca agakingirizo n'amenyo tuzagaca gute? Rero urabona ahantu hasa nk'ahari imihiro cyangwa se ahantu hasa nk'ahari utuntu dusongoye hano niho ufata ukahita ugira gutya. Ahangaha niho uzaca neza witonze ntabwo agakingirizo wafata gutya ngo kirazira agakingirizo ntabwo bagacisha amenyo. N'inzira ya gatatu tugiye ku nzira ya kane. Inzira ya kane agakingirizo kambarwa gute? Uzabanza ugakuremo uzagakuramo gutya witonze kandi ntabwo ugakurishamo intoki inuza inzara cyangwa ibiti gakurishamo ikiganza cyawe nta kibazo uzagakuramo gutya ushyire hasi. None twimagine ko icyo ari igitsina cyawe hano ari ku mutwe. Uzareba ku mutwe wako urebe ahantu aka kabora kameze nk'agatwe kako ahangaha niho hajya amasohoro ahangaha. Noneho uzahita wambara gutya uzahita ukambara gutya. Icyo twimagine ko ari nk'imboro y'abagabo. Nukambara gutya
ugomba kukambara mpaka kugaheza umutwe ugasigara kuko iyo ukora imibonano mpuzamitsina winjiza mu gitsina cy'umugore ahangaha no hajya amasohoro ahangaha muri aka karo ugakora igikorwa cyawe wakirangiza ukwetuka ugakuramo tujye ku nzira kangahe inzira ya gatano se agakingirizo nyuma yo gukora imibonano mpuzamitsina bigenda gute uzazamura hano gutya kuri wa mutwe wako gutya uzazamura uzamure nugera no ku mutwe uhita ugapfundika gutya numara kugapfundika gutya agakingirizo singomba kugate muri ya myanda yo mu rugo uzagenda ukajugunye hehe mu musarani nyuma y'igikorwa cyawe ariko ndagira inama abasore ngo hano mushoka kizimba bwe ababuze udukingirizo mu rugo iwanjye mfite udukarito nka dutandatu waza nka kwikarito imwe ukajya ugenda ukikoreshereza kandi no muri botike ukagenda ukagura ntangazwa n'abantu rero bajya muri botike ngo mu rugo ngo ndashaka ngo bya bindi genda niba ushaka koko agakingirizo niba uri kumwe na sheri wawe nakumubwira ati ngo nageze ngo isoni ujya nta by'isoni niba ari agakingirizo koko ushaka genda ukake neza nkwaka ikiro kimwe kibirahe cyangwa se nkwaka inusu y'umuceri cyangwa se nkwaka igitoki genda ubaza agakingirizo niba gahari bazagusobanurira niba gahari cyangwa bakadari wigira isoni kubera ko agakingirizo uko kitwa ni nkuko ibirayi udatinya utagira isoni zo kuvuga ibirayi hari umuntu wari wajya muri botike agiye kugura ibirayi avuga ati ngo ndashaka ibiro bitatu by'ibipo icyo tuvuga ngo ndashaka ibiro bitatu by'ibirayi ariko rero biryo babiryana nushoka kizimbabwe uzarwa indwara zaga kuzandura mu mibonano mpuzabitsina wabuze indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina bwiramo nk'eshatu yandure hari indurugu okay ya mbere hari mu rugo bwira ya kabiri inetezi yaratwishe ehe ya kabiri ni imitezi ugiye kumbwira indwara ya gatatu indwara ya gatatu ni iyo ko mbona wasamye gusa banza umumbe umuntu indwara ya gatatu ururagaza ehe uburagaza twamaze kubona imitezi twabonye urugu tubona uburagaza reba hano kwatsi ngambwira indwara ya kane tuvana mu mibonano idakingiye indwara ya kane ese ushobora kubona ari iyi I'm going to go to the house. Nuko urwanda rutatsinze ubona ko twamaze imyaka irenga itatu ari abanyarwanda batwara turu di Rwanda nubwo turu di Rwanda bitagaragaye neza ko ariko tugiye kwitwara turu di Rwanda igiye gutwarwa n'umunyamahanga ariko se urabyishimiye ariko rero ese ikindi kibazo dushobora kubaza abaturage ahangaha cyangwa se nashobora kukubaza ese waba uzi itandukaniro riri hagati ya sida na VIH icyo kibazo nashyiraho n'amafaranga ahangaha nkabaza umuturage akansobanurira ese sida n'agakoko gatera sida ni iki umuturage wakinsubiza inoti y'igihumbi ahangaha ninde umuturage ukinsubiza hari sida akabona agakoko gatera sida wagisubiza ninde ngwino hano va mu murongo ntawe ugutanga ngwino sida ni iki murambwiye gutandukanya sida n'agakoko gatera sida sida ni iki sida ni uruhererekane rw'indwara no agakoko gatera sida ni ukuba wanduye iyo virusi
ni virusi itera sida nyine agakoko toka ati bose byaba ari byo cyangwa byaba ari byo uri umuswa wabyishwe niwe mwarimu wacu ntabwo yabikoze sida sida ni uruhurirane rw'indwara rw'indwara ruba rwaratewe n'agakoko gatera sida ni bwa buragaza ni zamburugu kuko sida ni indwara sida ni uruhurirane rw'indwara ruza rugaca intege abasirikare babashinzwe kurinda umubiri w'umuntu naho virusi itera agakoko sida yo ni agakoko kaza kakamunga iki abasirikare babashinzwe kurwanya iki ariko sida ni uruhane rw'indwara ariko vashangwa agakoko gatera sida ko ni agakoko kaza kagaca intege abasirikare babashinzwe kukurinda iyo ngiyo rero akaba ari signification cyangwa se ibisobanuro by'indwara ya sida ndetse n'agakoko gatera sida ese wowe urayibona.